murakoze reka dusenge Imana. Imana data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu dukunda, turagushimiye Imana kutubonera umwanya mutubaha kandi twemereye kuganira ijambo ry'Imana muri kino gihe, iki gihe twibuka gucungurwa kwacu, iki gihe twibuka ko Yesu yapfuye kandi akazuka, iki gihe twibuka abanyarwanda kandi bakorewe jenoside, abatutsi bakorewe jenoside muri mu 1994. Tugushimiye kandi ko ari wowe watanze ihumure mu Rwanda. Twemerere Mana uyu mwanya w'ijambo ry'Imana ubane natwe kandi tuyobore cyubahiro cy'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana, ibice 13, murongo duhere ku murongo wa 2 turagera ku murongo wa 16. Bakirya ibyo kurya bya nijoro, Satani yari amaze koshya umutima wa Yuda Isikariyote mwene Simoni ngo amugambanire. Yesu amenya ko se amweguriye byose kandi ko yavuye ku Mana kandi ko asubira kuri yo. Arahaguruka avaho yariraga, yambura umwitero, yenda igitambaro aragikenyera, ahera ko asuka amazi mu mbehe, atangira koza ibirenge by'abigishwa no kubihanaguza igitambaro yarakenyeje. Nuko yegereye Simoni Petero, nawe aramubaza ati, databuja, ni wewe unyoza ibirenge? Yesu aramusubiza ati, ibyo nkora ubu ntubizi, ariko uzabimenya hanyuma. Petero aramusubiza ati, reka, ntabwo nzemera ko na hato ko unyoza ibirenge. Yesu aramubwira ati, ninda koza ibirenge ntaho tuzaba duhuriye. Simoni Petero aramubwira ati, databuja, noneho ntunyoza ibirenge byonyine, ahubwo unyuhagire n'amaboko umese no mu mutwe. Yesu aramubwira ati, uwuhagiwe nta kindi agomba keretse koga ibirenge ngo abe aboneye rwose. Namwe muraboneye ariko si mwese. Icyatumye avuga atyo ngo ntimuboneye mwese, nuko yarazi ko umugambanira uwo ari we. Nuko amaze kuboza ibirenge, yambara imyenda ye, arongera aricara, arababaza ati, aho mumenye icyo mbagiriye? Munyita shobuja n'umwigisha. Ibyo mubivuga neza koko ko ariko ndi koko. Nuko rero ubwo mbogeje ibirenge kandi ndi shobuja n'umwigisha, niko namwe mukwiriye kubyozanya. Mbahaye icyitegererezo kugira ngo mukore nk'uko mbakoreye. Nukuri ndababwira yuko umugaragu ataruta shebuja, kandi intumwa itaruta uwayitumye. Amen. Dushimiye Imana ise umwami wacu Yesu Kristo ituboneye uyu mwanya, nubwo nyine nkuko twasenze tuvuga, iki ni icyumweru cy'imibabaro ya Yesu. Iki cyumweru cy'imibabaro ya Yesu, iyo usomye ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, uhereye kuri iki gice cya 13 ukagera ku gice cya 17, ni amagambo yavuze ku mugoroba umwe, kandi ibyo ngibyo byabanjirijwe n'ibindi. Ku cyumweru ni mugoroba Yesu yinjiye i Yerusalemu ahetswe n'indogobe. Amaze inyuma yabwo mu gitondo kandi nibwo yavumye igiti cy'umutini. Cyari gifite ibibabi gusa, ariko kitari gifite imbuto. Arasubira kandi nibwo kandi Yesu yejeje urusengero uwo munsi. Muri iyo minsi ndi gushaka kuvuga
ibyakurikiranye ibihe byakurikiranye icyo cyumweru gusa cy'imibabaro. Kandi icyo cyumweru cy'imibabaro Yesu yaganiriye n'abafarisayo, yaganiriye n'abanditsi, yaganiriye n'abatambyi, bamubaza ahakura imbaraga. Yesu kandi nicyo gihe kandi yasizwe n'umugore amavuta, yari yinjiye mu nzu ya Simoni. Umugore amusangamo ngo amuririra hejuru, afata umukondo w'amavuta awumusiga mu mutwe. Arangije kumusiga mu mutwe ngo abigishwe be bararakara, baravuga batari ko aya mavuta ntiyari kugurishwa amafaranga yaboneka akazahabwa abakene. Yesu arababwira ati uyu mugore ntimumubabaze, ati kuko icyo akoze ntimukizi, kuko icyo akoze ni ukundi ntunganyiriza umubiri wanje guhambwa. Yesu yaje abizi, yaje azi kwaje guhambwa, yaje azi kwaje gucungura. Niko byari byanditse kuri we, kuko bivuga mu buhanuzi bwa Yesaya. Nyuma yago Yesu amaze gusigwa ayo mavuta, nibwo Yuda yari amaze kumugambanira. Nibwo Yesu amaze kumugambanira, amaze kumenya neza ko iyo Yuda yamugambaniye, nibwo yasangiye Pasaka n'abigishwa. Amaze gusangira Pasaka n'abigishwa, nibwo yabogeje ibirenge. Ni avuye aho ngaho niho yabaganirije ico kiganiro narivuze, uhereye ku gice cya 13 ukageza mu gice cya 17. Barasohoka baje Getsemani, bari Getsemani niho bamufashe. Maze kumufata bamujanye mu nkiko kwa Kayafa, ava kwa Kayafa aja kwa Pilato, ava kwa Pilato aja kwa Herode, ava kwa Herode aza kwa Pilato, ava kwa Pilato bamujana Golgota aza kubambwa. Ariko nyuma yabwo arapfa arazuka. Nagize ngo tuganire kuri iri jambo, uburyo Yesu yatekereje koza abigishwa be ibirenge. Koza ibirenge wari umuhango umenyerewe iriya mu burasirazuba, kubera ko muza mubibona kenshi. Hari ukuntu muri biriya bihugu umuntu azashika ku muryango bakaguhereza amazi, ugakaraba intoki, ukoza n'ibirenge. Yesu we kandi uzubikora n'umugaragu, n'umukozi. Muri terme yiwacu n'umukozi wa wundi ukora, wa wundi mutoya kurusha abandi. Ikindi kandi uwazaga weza abantu yari umutambyi. Nabwo hazaga hezwa abantu umuntu wahumanye, umuntu wakoze ku ntumbi y'umuntu cyangwa se y'inka cyangwa se y'inyamaswa iyo ariyo yose, yazaga humana bukira. Baza kumuhumanura bakazana amaraso bakayakoza mu gati ka Yezobu bakamushahiraho. Ubundi kandi umutambyi yazaga yeza umuntu yazaga yeza igihe cya Pasaka. Ubundi kandi umutambyi niwe waza gukora ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo ni umugaragu wo hasi nyuma y'abandi, n'umutambyi uri hejuru y'abandi. Yesu muri ibyo biti byombi ntiyabikora nk'uko Abayuda Abaheburayo babikoraga, ntiyabikora nk'uko abagaragu kandi babikora. Ariko we bamaze kurya, Bibiliya yatubwiye ngo bamaze kurya ngo arahaguruka, yenda igitambaro aragikenyera. Amaze kugikenyera aritegura neza. Amaze kwitegura ngo asuka amazi mu mbehe. Amaze kuyasuka mu mbehe ngo atangira koza abigishwa, akoza ibirenge by'abigishwa. Ngo abigishwa babibonye bananirwa kumubwira bati byo nibiki ukora. Ariko kubera ko Petero yari ngaho ari we representa w'ababo, aramubaza ati, agiye kumwegera ngo aramubaza ati, sinemera kunyoza ibirenge. Undi ati, ninda koza tsoba duhuriye. Petero ati, none ubwo ari uko nguko uranyoza ibirenge, unyoze n'amaboko, umese no mutwe. Yesu aramubwira ati, uwogejwe ibirenge aba yeze rwose. Aramubwira ati, ariko mwese muraboneye, ariko si mwese. Icyo yashakaga kuvuga ni Yuda wendaga kumugambanira, wari umaze kumugambanira, niwe yashakaga kuvuga. Arababwira ngo amaze koza ibirenge aricara.
aricara, amaze kwicara avugana n'abigishwa, arababwira ati mubonye icyo nkoze? Abandi bati turakibonye. Arababwira ati ubwo mukibonye rero munyita umwigisha, kandi koko ndi umwigisha, kandi munyita shobuja, koko ndi shobuja. Ubwo ari uko munyita mubonye icyo nkoze, nabogeje ibirenge. Kandi uwoza ibirenge, ubwo yari abasobanuriye neza ko uwoza ibirenge ari umugaragu inyuma y'abandi. Ati mugende namwe muzozanye. Nagize ngo mbere yo gusenga dutekereze iri jambo. Ntabwo Yesu yaribwiye abantu batamuzi. Iri jambo si ndiko ndibwira abantu batazi gupfa no kuzuka bya Yesu. Iri jambo si ndiko ndibwira abantu batamenye bya Pasaka. Pasaka titugiye kwisobanura kuko umwanya wacu ni mutoya. Duhereye iriya mu isezerano rya kera mu bice 12 by'igitabo cyo kuva, haravuga gucungurwa kw'abana b'Isiraheli bava mu gihugu cya Egiputa. Yesu yaje guhindura gucungurwa kw'abana b'Isiraheli, acungura isi yose, noneho acungura itorero. Koza ibirenge yashakaga kubereka guca bugufi. Icyo ari cyo kintu cya mbere yashakaga kubereka ko uwamaze gukizwa neza azamenya guca bugufi. Azamenya guca bugufi, akamenya ko uko bimeze kose abantu bazabozanya ibirenge. Kandi kozanya ibirenge yashakaga kuvuga ni ukubabarira, kuko niryo jambo yabanjirijeho. Ageze ku musaraba yahavugiye amagambo 7 ntagiye kuvuga, ariko ijambo rya mbere yavuze yitegereje barya bamuzanye, barya bamukubise, barya bamuboshye, barya bamwambitse ikamba ry'amahwa, barya bavuze ngo nabambwe, barya bagiye kumurega kwa Pilato, bakamujana kwa Herode, bakamujana mu nkiko, bakazana abagabo b'ibinyoma bakamuhamya. Yesu niyo yavuze bwa mbere, niwe yabanjije kubona. Aho kubona abandi, niwe yabanjije kubona. Abwira Imana ati data ubabarire kuko batazi icyo bakora. Nicyo Yesu yashakaga kuvuga. Yashakaga kuvuga ngo ugize icyapfa na mugenzi we. Yavuze n'irindi jambo aravuga ngo mukundane. Ibi bintu iyo umuntu akunda undi azamubabarira, atarinze kuvuga ngo, atarinze kuza gusaba imbabazi. Hari imbabazi zo mu buryo bubiri. Hari imbabazi zo mu buryo bwa Zakayo, wa wundi wari umukoresha w'ikoro. Yesu ageze iwiwe, Zakayo yaravuze ati, Yesu avuze ngo warijere iwiwe, yaraje aramubwira ati abo nanyaze rimwe zabishyura 4. Hariho n'izindi mbabazi z'umwana w'ikirara. Yesu yaciye umugani w'umwana w'ikirara wari waravuye kwa se, ajana ibyiwe arabyaya, ariko agarutse Yesu ise yamwakiranye amaboko, umutima w'imbabazi, amwakira yishimye, ndetse mukuru we abari murakara. Nizo niko kuko Yesu yashatse kubabwira. Yashakaga kubabwira ati mubonye icyo nkoze, jewe munyita shobuja n'umwigisha, koko niko ndi, ariko mubonye icyo nkoze nije ubogeje ibirenge, aho kubabwira ngo wari mwebwe bunyoza ibirenge. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu umuntu wakoreye undi cyaha, kenshi kubera ko turi abantu bambaye umubiri, tuza twumva ari we ukwiriye kuza gusaba imbabazi. Nibyo hariho uburyo abantu baza bategereza ngo nawe naze. Iyo habaye gusigana, haba batabaye guca bugufi, ariko uwacumuye azababarirwa. Bibiliya ni kwitubwira, Yesu abigishwa baramubajije ati ariko mugenzi waje nancumuraho azamubabarira 7 ngeze kangahe? Arababwira ngo 7 mara 70. Icyo yashakaga kubabwira ni ukozanya ibirenge, nukubabarirana, nukubagirana impuhwe, nukuvuga ngo bagira umutima w'urukundo, nugukundana urukundo rwa kivandimwe, kandi akumva nuko bikwiriye kumera. Nubwo zari bimeze gutyo, Yuda yagambaniye Yesu, amugambanira bamuhaye ifeza, izo feza ati yanaziriye, ariko Petero yaramwihakanye. Ariko Petero amaze kumwihakana yaricujije. Hari abantu baza bacumura ariko batazi kwicuza, batazi guhindukira, batazi guca bugufi. Icyo nashakaga kuvuga aha ngaha nuko guca bugufi
guca bugufi, ukamenya ko ukwiye guca bugufi muri byose kugira ngo Kristo ari gushirwa hejuru. Kristo ari gushirwa hejuru muri ibyo byose. Twari tuvuze ko Yesu iki cyumweru cyose cyari cyumweru cy'imibabaro, kandi muri iyi mibabaro Yesu nicyo cyamuzanye, yaraje aje gucungura. Hari ijambo ryanditse mu gitabo ubuhanuzi bwa Yesaya igice cya 53, icyo gice cyose kivuga ibintu, kiravuga ngo ninde wizeye ibyo twabonye kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde, kuko uwe yakurikiwe imbere y'igishigiji k'igishitsi cy'umurira mu butaka bwumye. Araruhagera handara avuga ngo imibabaro yacu niyo yakubitiwe, kandi igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Twebwe yaraje ngo twebwe tubone ubugingo, we ngo aje igorigota abambwe, namara kubambwa twebwe tubabarirwa. Mu bibyimba ye nimwo twebwe twabonye agakiza, kandi mu mibabaro ye nimwo twakirishwa. Kandi none tubabarirane kuko twababariwe, tubabarirane. Niko muririmbyi yaririmbye aravuga ngo abajana na Yesu gutabara abandi niwo bazagabana umugisha w'Imana. Imana idufashe kubasha kumva ko dukwiriye kubabarirana, kandi igihe cyose uzaza ubona byagenze gutya uza winginga Imana ngo iguhe uwo mutima, kuko umutima w'imbabazi ni Imana yowutanga, nta wowe ariko Imana yowuguha. Imana igufashe kuri ibihe bya Pasaka, wibuke ko Yesu yaje kugira ngo tubone ubugingo. Bibiri yatubwira ngo yaje mube ariko abandi bamwemeye, ariko bamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana, kandi bavuye mu rupfu binjira mu bugingo. Abo bavuye mu rupfu binjira mu bugingo, abo ngabo bose Imana ibafashe kubasha kumva neza. Kandi muri iki cyumweru Imana igufashe, nubwo dufite n'iki cyorezo, ariko Yesu we aracyari ku ntebe y'imbabazi, kandi arashaka kudukiza. Arashaka iki cyumweru tukigira imibabaro, nubwo turi kwibuka twebwe Abanyarwanda, isi yose ntabwo iri kwibuka, ariko twebwe Abanyarwanda turi kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Dufite uwo mubabaro kandi duhumuriza bene data bahuye n'izo ngorane, bahumure kandi bahumurike. Yesu yanesheje urupfu, kandi urupfu yarwize irembo rwo kuja mu ijuru. Yesu adufashe, kandi Imana ibafashe kubasha kutwumva neza. Yesu adufashe, kandi Imana iduhe umugisha. Amen. Dusenga Imana. Turagushimiye Mana, kandi turaguhimbaje kutwemereye uyu munsi, utwemereye kubasha gutanga ijambo, utwemereye Mana bigorore, kubera kuko ari wowe uzi kumvisha abantu bumve cyane kuruta uko twebwe twabishakaga nuko twabivugaga, ariko Umwuka Wera abafasha udusobanurire kuruta uko twabitekereza, uko twabishaka. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana mu izina rya Yesu. Amen.